virus ntago bisobanuye kugiye kwitupfa icyo kwe gukora ni ukwicunga kugira ngo utanduze abandi bantu cyane cyane nk'abantu bari mu za bukuru cyangwa se abandi bantu bari basanzwe bifite ubundi burwayi mu mubiri ni benshi bagiye barwara corona virus bakayirokoka nta n'ikindi kintu cyabaye ni gute ikintu nk'iki ngikiri wagikumira kugira ngo ubundi utandura ni ibintu byoroshye oga ibiganza byawe buri kanya ushobora kubona ari ibintu byoroshye ariko nibwo buryo bwa mbere bwo kwirinda corona virus. If you can't find a